umuyobozi nshingwabikorwa ushinzwe ubumwe bw'abanyarwanda muri minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu MINUBUMWE Alice Kayumba atangaza ko mu isesengura ryakozwe mu turere tumwe tw'intara y'amajyepfo hari ibyagaragaye bishobora gutanya abanyarwanda binyuze mu matsinda mato y'abantu ashingiye ku mateka cyangwa ku bikorwa runaka. Aha aratanga ingero ashingiye kuri tumwe mu turere tw'intara y'amajyepfo, aho umuyobozi nshingwabikorwa w'ubumwe bw'abanyarwanda muri MINUBUMWE avuga ko hari ahagaragaye ikibazo cyamwe mu madini n'amatorero nk'itorero ryiyise abasize isi batangaga inyigisho ziyobya abanyarwanda, akanagaragaza ko hari ahakigaragara ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe abatutsi. Hari inyigisho bigaragara ko zitangirwa ku ishyiga mu miryango, bigaragarira mu rubyiruko, mu bana bavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Murabizi neza ko nko mu gihe cyo kwibuka mu kwezi kwa kane dukunda kubara ibyaha by'ingengabitekerezo ya jenoside byabonetse. 90% biba ari iby'abana bavutse nyuma ya jenoside, bivuze ko hari aho babyigira. Hari ikibazo cyamwe mu madini n'amatorero bigira inyigisho ziyobya. Hari twabonye itorero ryitwa abasize isi ritanga inyigisho ziyobya, hakaba hakigaragara ingengabitekerezo ya jenoside bya mu magambo asesereza, byaba mu guhohotera abarokotse jenoside yakorewe abatutsi n'ibindi. Hari ibyo twabonye ababyeyi bivanga mu rukundo rw'abana babo bendaga kurushinga bitewe n'ibyo bita inkomoko zabo, amatorero bakomokamo atandukanye cyangwa ubwoko. Hakaba ibyo twabonye nk'imvugo zizimije hagati y'abantu runaka, bakavuga ikintu kimwe bashaka kuvuga ikindi bitumvwana buri wese, ariko wasesengura ugasanga hahishemo ibitari byiza. Hari amakimbirane y'udutsiko, urugero abantu bakayikora itsinda bakavuga ngo twe dukigikiye ngo M23, abandi nabo bagakora irindi tsinda ryo kubarwanya. Mu by'ukuri ni ibintu umuntu yakwita ngo ni bito, ariko umuntu atarebye neza bishobora kubyara n'ikindi kibazo. Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu itangaza ko mu rwego rwo guhangana n'izo ngaruka ziterwa n'amateka u Rwanda rwanyuzemo y'amacakubiri na jenoside yakorewe Abatutsi, buri mwaka kuva tariki ya mbere kugeza ku ya 31 Ukwakira habaho ibikorwa byimakaza ubumwe n'ubudaheranwa bw'Abanyarwanda. Muri uku kwezi hakaba hateganyijwe ibikorwa by'ubukangurambaga bugamije gushishikariza Abanyarwanda kunga ubumwe. Ahazatangwa ibiganiro biteganyijwe hagamijwe guhangana n'ingaruka z'amateka mabi yaranze igihugu. Muri uku kwezi rero turabasaba guhangana n'izo nzitizi zose zibuza kugera kumwe n'ubudaheranwa. Tuzifashisha gahunda zitandukanye, zaba iz'itorero, mu mashuri no ku midugudu. Tuzafatanya n'abakangurambaga bumwe n'ubwiyunge twanababonye. Akaba ariyo mpamvu rero ubwo dushishikariza buri wese by'umwihariko urubyiruko kuzitabira ibikorwa byiganjemo ibiganiro biteganyijwe muri uku kwezi, kubigiramo uruhare no gufatira hamwe ingamba zo guhangana n'icya kongera gucamo abanyarwanda ibice aho cyaturuka hose. Muri uku kwezi kandi ni ngombwa gukomeza kubaka ubudaheranwa n'ubushobozi bwo gukemura cyangwa kwikura mu bibazo ibyo ari byo byose duhura nabyo. Abanyarwanda ntibagomba kwemera guheranwa n'ibikomere bikomoka ku mateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo. Tubirenge, dukuremo isomo, twubakiraho mu gutera intambwe ituganisha ku iterambere rirambye. Icyaha cya jenoside ni kibi, ntikizongera kubaho never again. None nkabanasabaga ko abazi ko twakoranye kandi twasabye imbabazi twazegerana, kuko niyo mahirwe ya mbere tubonye mu murenge wa Nungwe. Nubwo bavuze ko ayo matsinda hari ariko yari atari yakomera cyane, abantu bakiri batoya tukajya duhura nabo muri ya nteko y'abaturage mbere y'uko itangira, tukabanza tukigaho ubumwe n'ubudaheranwa bwacu ko bwakomera bugatera imbere. Ariko hari umusirikare wigeze kutubwira turi Bugesera ati ko mufite uburakari tukaba tuje kubaka u Rwanda rushya, tuzayobora imikenke n'ibisimba tuzahasanga. Ngeze iwacu ako kajambo nakagendeho nareba ukuntu ibintu bikomeye, nanjye mbyibazaho ese niba tudapfuye hanyuma tukaba tubonye abayobozi beza, nitudateri intambwe twe bazima ngo twegere ba bandi turebe ko habonekamo abantu, iki gihugu kizubakwa gite? Njyewe intambwe ya mbere natangiye kujya nganira nabo ku isambu.
abafunzwe abahanwe ibyaha bya genocide twebwe twagize uruhare rw'imiryango yacu yakoze genocide mureke dufate ya mbere nkuko ikinazi bakoze koko intambwe yo kujya hamwe basaba imbabazi bakora n'amatsinda nge nahuye nayo nimureke no muri ntongwe bibeho no mu yindi mirenge bibeho twese tugira uruhare mu kuvura ibikomere by'abarokotse genocide ntabwo warokotse genocide gusa ari ufite ibikomere n'uwayikoze n'umuryango we bafite ibikomere bafite ibibazo hanyuma turaremeka tugeze ahantu heza ariko rwa rugendo mwavuze ntabwo tukimeze nk'uko twatumeze mu myaka yashize tugihunguka tuva tingitingi na Kisangani. Ubushakashatsi bugaragaza ko igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda cyagiye kizamuka aho nko muri 2010 cyari hejuru ya 43%, muri 2015 kigera kuri 92.5%, naho 2020 kigera hejuru ya 94%. Ubushakashatsi bwa 2023 bwo bugaragaza ko Abanyarwanda bageze ku gipimo gishimishije cy'ubudaheranwa, aho ubudaheranwa ku muntu ku giti cye bugeze kuri 75%, mu gihe ku rwego rw'inzego bugeze kuri 92%.